Okay, murakoze. Iyi rero ni half time nk'ibisanzwe tuganira n'aba sportif mu buryo butandukanye ndetse n'abafite aburira na sport. Uyu munsi turi kumwe n'abagabo babiri muri kubona kuri kamera, hari uwambaye umwenda urimo ibara ry'icyatsi, ubururu ndetse n'ikirango cy'ikipe ya Kigali. Hanyuma ku rundi ruhande dufite uwambaye umupira w'ubururu n'umweru ufite ikirango cy'ikipe ya Rayon Sport. Birumvikana n'abakunzi babiri b'amakipe atandukanye, ngiye mbasha kubahuza. Ama stade menshi usanga barubatse bagashyiraho igice kimwe gihuza abafana n'ikindi, ariko ugasanga bashyizemo ikintu kibatandukanya, ariko ngiye umunsi nabahuje nta kintu kimwe kishyizemo hagati. Reka duhere kuwambaye umuhondo, cyangwa reka duhere ku bururu, duhere duhere ku muhondo kubera ko turi mu mujyi. Reka duhere ku muhondo kuko ndi nahere imvuga ku mabara, aratwibwira mu masegonda make cyane, hanyuma tujye tujya ku rundi ruhande. Turakwakiri. Murakoze cyane. Nitwa Gumintwari Jean-Claude Hagromovic, amazina y'ubuhanzi. Mu buzima busanzwe ndi umufana wa SD Kigali. Amazina yasubiremo twumve. Nitwa Gumintwari Jean-Claude, amazina niswe n'ababyeyi. Hari indi wavuze rimwe. Nitwa Hagromovic, izina ry'ubuhanzi. Hanyuma ukaba uri umukunzi w'ikipe ya Kigali. Ndi umukunzi w'ikipe ya Kigali w'imyaka y'uruhererekane. Urakoze cyane Hagromovic. Ubwo rero uyu ni umufana w'ikipe ya AS Kigali, ubwo araza kutubwira Hagromovic aho biva, kuko ni izina wumva rifite touche yo muri Serbia. Reka twakire undi mugenzi wacu nawe atwibwire muri buryo nk'ubwo Hagromovic yakoresheje. Ya, murakoze cyane kunyakira kuri Half Time. Iby'agaciro. Amazina y'ababyeyi ni kwa kwita Imana Isaac. Amazina yo muri sport abantu banzo ni kwa Sarpong Nyamirambo. Ekeke no stress. No stress. No stress. Hanyuma Sarpong ntabwo ari umukinnyi wamaze igihe kinini muri Rayon Sport, ubwo kandi bigaragara nuko ushobora kuba uri mukuru urengeje imyaka 18. Sarpong mbere yuko Sarpong aza witwaga ndi ntari ndizana urufite yari no stress. No stress tu. No stress Nyamirambo ya Sarpong aje rero ko iba yakoze nawe warabibonye byari vugiraga. Ndavuga nk'umusaza rero reka kakana ko nkomekeho mita nkashyiraho nyine tu. Sarpong Nyamirambo ekeke no stress. Hanyuma turi kudusubire kuri Hagumintwari. Mumaze iminsi mu mikino ya CAF Confederation Cup. Ni mu ikipe y'u Rwanda rwarusigaranyemo mwavuyemo. Ubu ngubu bimeze bite noneho? Nta ubushyuhe bwase bugabanuka? Hari ikindi kintu muri gukora ubukirenze biriya? Ubu ngubu ubushyuhe navuga ko bwaragabanyutse kubera ko iyo uvuyemo ugiye down. Ariko ubu muri iki gihe kiri gukorwa harimo gushaka abaterankunga. Ntekereza ko hari abamaze kwemera, usibye ko njyewe ntago nahita mvuga ngo baremeye mu buryo ubu cyangwa buriya, kuko hari ababishinzwe bagomba kubitangaza cyane ko bitarajya ahagaragara. Ikindi harimo gutekereza guhindura izina, nabyo ntekereza ko atari njye wabidetaya cyane kubera ko hari abashinzwe kuba bazabidetaya, ariko nanjye nabivugaho. Bijyanye n'uko mbyumva, bijyanye n'uko nakurikiye ibiganiro perezida yagiranye n'igitangazamakuru kimwe nkabyumvaho, harimo guhindura izina ekipe ikaba yava kuri ASD Kigali ndetse ikaba yakwitwa Kigali FC. Iryo rikaba ari izina ryigeze kwitwa ikipe n'ubundi mbere mu myaka yashize. Ntekereza ko yaba yishubije izina ryayo ari izina yahoranye. Ntekereza ko bitazagorana kuba abantu babyakira mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Urakoze cyane. Reka tujye kuri Rayon Sport. Rayon Sport ni ikipe ntatwa turi ku ngingo ivuga ngo amakipe yasohotse, wenda abafite amakipe yasohotse ho hari ukuntu bakomeje kubaho muri bino bya Covid, nyine bavuga ikipe yacu iri mu kazi. Kuri Rayon Sport ko itarasohotse ntabwo mbibona nka isheke mu mwaka ushize w'imikino. Ya. Nyine ni isheke biragaragara ko wongera Sport ni ikipe yo gusohokera u Rwanda, ntaka ikipe yo gusigara ku rugo. Yego, wenda uyu mwaka habayemo ibintu utamenya ukuntu bimeze kubera n'iki cyorezo cya Covid, champion yaragaragara, Sport ngo iba ngombwa ko isigara. Ariko
bibaho twarabyakire byose ni ikintu cyaje cyaguhira isi yose urumva nka Rayon Sport gusa byageze ingaruka bibaho ndi ibintu twakiriye nk'aba sportif nk'abafana bayo abakunzi bayo bose ntago byadushimishije ariko tugomba kubyakira kuko nayo siyo ni corona ahubwo butaha wenda tukazavuga ati wenda yaba yasigaye butaha nibwo byabaye ikindi kibazo ariko ntago ari ibintu byatubabaje cyane kuko ni corona ariko twabibonye niyo yabiteye gusa no gukora cyane kugira ngo butaha ahubwo tuzasubire gusohoka dore ko niyo twasohotse natwe tugera kure ko n'abavandimwe bagiye sinzi nabonye abahise bagaruka byaratubabaje kuko duhaba tuba twarageze kure hashoboka ntabwo ikipe nk'izi zo hafi hano mu baturanyi hano higa zari kudukuramo ariko dushimire si Kigali kuba yaranageze kuri uriya rwego nk'insina ngufi ntabwo twabonaga ko hari indi kigugore yasohotse ntabwo twabonaga ko yagera hariya kuba yarahageze nabwo ntabwo byago byari bibi cyane hanyuma mwebwe muri ino minsi muri gahunda yo gutera inkunga ikipe ariko umuntu yiyandikisha gahunda y'akanyenyeri 7/2 akadirishya abafana umuhamuganira ndibaza ko uri mu bambere biyandikishije abafana bamuganira ni gahunda bari kumva bari kwitabira donc uko umuhamuganira nyine nk'abakunzi ba Rayon Sport ubona ari gahunda imeze gute ni gahunda mwishimiye donc ubona umwuka umeze gute mu buryo bw'abafana kwitabira gahunda twebwe nk'abafana bira bintu ni byiza kuba twashyigikiye ikipe yacu tugakanda kari akanyenyeri 7/2 tugashyigikira ikipe amafaranga ntabwo ari amafaranga menshi bakata mu muntu wo kwiyandikisha ngo umuntu ukunda ikipe kuko turabizi iyi kipe niyo idafite akarena kayifasha muri iki gihugu cyacu nta bafana nibo bayitunze nitwe tugomba kwiga tukimara rero kugira ngo ikipe yacu imere neza abafana wenda bo ubona ko barabyitabira babikora ahubwo bafite imbogamizi tse ntago ejo nabwo bizamera nka kwa kundi bagize mbere bandika kurabizi ko bazaga bandika buri muntu igiceri kirira kikagenda nyuma ukabona byahagaze ukabona byageze gute ukumva ngo amafana ntago yabonetse kumva nicyo kibazo abafana bafite ariko ubundi barabyishimiye nta kibazo ubona ko nta kibi bakwiye gushyigikira ikipe yabo kabisa agumenwa urumfana ikipe ya Kigali kuva ryari 2003 nibwo natangiye gufana AS de Kigali nasanze sogonya minsi cyinshi amazi igihe gitoya ayifashe ndumva ariwe nahasanze yego ndumva yari uwa 17 irashize Sarpong umaze igihe kimwe ukurikira ibikorwa bya Rayon Sport uvuga ati kwa kuntu uvuga ngo indi ku mutima Rayon Sport maze imyaka 12 nkurikirana ibikorwa byayo iyo maze nisiga irange nk'umuhuriga ni imyaka 8 uribuka ifoto yawe na Sarpong maze gutsinda penalty apeli mu myaka yashize urayibuka kiriya gihe iriya match wayireberaga ko abafana ba muri hejuru wageze hasi gute biriya bintu ni bimwe mu bintu numvaga njye nta nubwo numvaga ko wenda ndi hehe ndi muri stade numvaga ndahantu mu kirere cyane numvaga ndahantu hejuru kabisa kuko nari ndi hejuru maze gutsinda igitego urabona stade ukuntu bimeze njye naratarutse umupolisi nagiye gutaruka arambwira ati uramenye uratavunika ndababwira bamwereka ko nta kintu nyine byarangiye nta kindi kintu nahindura mpita naruka ku bw'amahirwe nta kintu nigeze ngeraho mpita nkomeza njya mu kibuga turaserebura Sarpong turahoberana ndamuterura sinzi ukuntu ifoto nyine amwe mwamucanye ku maso ifoto ibigiye hanze ni ibintu nishimira cyane ra foto nicyo kintu mu bintu njya nishimira nyine ibintu bya ko football irashimisha mu bintu bya njya ndeba nkibuka ko hari ibihe byabayeho nkishima nira cya gitego cyaranshimishije cyane kabisa kuko twari duhanganye n'ikipe imeze neza twebwe tube mu mikoro atari cyane twibatsinda ku munota wa nyuma tunahita dufata umwanya wo kuba twatwara igikombe eba ni mu bintu byanshimishije cyane ariko kugeza na n'ubu hagumirwa kuba amakipe nka Kigali na APR atarageze kuri uyu mwaka kandi bose bakaba bafite gahunda yo kugera mu matsinda nka Rayon Sport yageze ubona atarisheke cyangwa se kikaba ari nk'ikintu Rayon Sport ishobora kuba yarabitse ku yandi makipe bizajya bihora bibagora kuba bahagera ni umuzigo ukomeye ni ukuvuga ko ntacyo dufite kuvuga kuri bo baracyavuga uko babishaka ariko bijyanye n'urwego twajyanye natwe ntekereza ko yabivuze neza twagiye badatekereza ko hariya tuzahagera hariya twageze twahigiye byinshi ntekereza ko
nidusubirayo amahirwe azarimwe yagucitse abatara yawe ari kuyagarutse urafata ugakomeza. Ntekereza ko igihe tuzaba dusubiye tuzagera nkaho nabo bageze, nicyo niyo ntego. Niko mbitekereza, niko binagaragara aho twageze. Ntekereza ko ari ahantu hashimishije, gusa ntago hashimishije 100%, ariko ntekereza ko ni urwego rwiza. Hanyuma tuve ku kibuga tujye mu buzima busanzwe. Sarpong, tubwire usanzwe ukora iki ubundi? Ya nge nsanzwe ncuruza imyenda, inkweto muri shop hano kwa Mutwe hejuru muhanda w'amabuye. Hanyuma nk'umuntu ashaka kuza ashaka umuntu abanze ikintu kiganira akavuga ati ndashaka kuzajya kuba umukiriya wa Sarpong, nyine yakubona gute? Ya nimero yanjye irahari, nkoresha Instagram ujya ukandikaho Sarpong Nyamirambo, urambona ufibi ndayikoresha Sarpong Nyamirambo. Cyiso ukafata moto ugeze hano kwa Mutwe hejuru, abaza wese nibwo bibaza ugeze mu mujyi wa kwa Sarpong Nyamirambo mu uhuriga wa sport ucuruza imyenda hano ni hehe? Ndakeka bahita bakubwira mu motari wese abaza ati kwa Mutwe hejuru wagera, ubaze umuntu wese uhita wabona shop bahita muri Square Nation uhita wagera kabisa. Ya hanyuma Claude, wowe mu buzima busanzwe ukora iki? Kuko ndabona mwese mumeze neza, nta ushobora kuba COVID nta ngaruka yabagizeho mu buryo bw'ubuzima. Eh, mu buzima busanzwe njyewe ndi umusizi mu bijyanye n'ubuco n'ubuvanganzo. Mbere y'uko COVID iba, na nubwo na nyuma yaho igihe izabivuyeho, njyewe nkora ibijyanye no kuvuga amazina y'inka mu bukwe. Ubwo urumva ko ndi umunyarwanda wa wundi wo hambere w'ikinyarwanda cyanyacyo. Yego. Okay, murakoze. Hanyuma tutukira ngaho rero mu buzima busanzwe, ubundi iyo bavuze ngo ibidukikije, bakavuga ati ibidukikije, Sarpong wowe uhita wumva iki? Niki cyita kiza mu mutwe wawe direct? Mpita ndeba hano hejuru nkahita ndeba bino biti, nkareba biriya bintu bidukikije, nyine ibintu by'ibiti, amashyamba, bya bintu nk'ibyo ngibyo. Hanyuma nk'ahantu utuye ni nk'ibihe bidukikije wenda bihagaragara cyane, kuko hano turabona buno bwoko bw'ibiti bisa n'ibiti byatewe, mwaho mutuye bidukikije donc aho utuye wowe karitsi utuyemo ibiri hafi ni ibihe? Ntuye kubera hano ni mu Bigogo hano hafi, na ntabwo bihari cyane, ariko iyo havuye ntububona bino biti babyita gerivariya, ni gerivariya nibyo mbasha kugeraho na sipure ngenda mbona ko nguko cyangwa izo ndabyo ziba ziraho ku muhanda. Hanyuma iyo ubonye ibyatsi ukabona amashyamba ukabona ibiti indabyo, nk'umuntu ashaka kubaza ati wenda bitumarira iki? Usibye wenda kuba abantu babikoresha bubaka donc cyari tukaba twabyiciramo nka gutya twihunga izuba mu buzima bwacu, kubaza twenda bitumarira iki? Wenda wabimusobanura gute? Ibimera ni byiza kuko donc nk'ubu twicaye mu gicucu cyabyo, ni bimwe mu bintu bikurura imvura, kandi imvura urabizi turayikenera cyane mu buzima busanzwe. Ntabwo wabaho nta mvura, urabizi iyo wamaze igihe nta mvura iri kugwa uhita ubyumva. Rero ishyamba ni kimwe mu bintu bikurura imvura, kandi uyu mwuka duhumeka wa bino biti nyine urumva ugira ni mwiza ku muntu kabisa. Claude, iyo bavuze ibidukikije ni iki uhita wumva mbere na mbere? Mbere ya byose uhita wumva iki? Iyo numvise bavuze ibidukikije numva amashyamba, nkumva imigezi, nkumva amoko y'inyoni tubona hirya no hino, nkareba izi ndabo ziterwa ku mihanda. Ya nibyo. Hanyuma Sarpong aratubwiye ati atubwiye akamaro bifite ku mubiri wacu, hanyuma twe twakora iki nk'abanyarwanda cyangwa se nk'abatuye isi kugira ngo dukomeze tubibungabunga ubuzima, nyine bibeho, bimere, bigire ubuzima bwiza, kugira ngo natwe bitugire ingaruka nziza ku buzima bwacu? Icyo ntekereza twakora mu rwego rwo kubibungabunga, twakwirinda, hari abantu ubona bajya babigirira umwanda ugasanga anyuze nk'aha ngaha yagira ikibazo cyo gukenera kwihagarika, kihagarika ku giti, biriya ntabwo ari byo. Ntekereza ko no muri suroga y'umujyi wa Kigali birimo isuku, umutekano muri munoze, ubwo hazamo nyine iyo suku. Isuku ibigomba gukorerwa ibintu bidukikije, urumva ko bizana umuyaga mwiza, bizana bikurura imvura. Ntekereza ko mu rwego rwo kubibungabunga harimo no kuba
abantu batambuka hirya no hino badakwiye kwihagarika ku muhanda ku biti ntago ari ibintu byiza ikindi ntekereza usibye kutumaza iminsi muri covid nta muganda ubaho igihe habayeho umuganda wo gutera ibiti nkumva nk'urubyiruko abantu bagakwiye kujya bitabira iyo gahunda yo gutera ibiti numva nabyo byadufasha kugira ngo bitazacika ugasanga tugize ubutayu kandi igihugu cyacu ubona ko kigizwe cyiza n'izi ndabo tubona kigizwe cyiza n'ibi biti batera ku mihanda Hanyuma Sarpong ugira ubutumwa ugenera abafana ba Rayon Sports kuri muri gahunda murimo yo gushyigikira ikipe muniyandikisha kugira ngo izabone database y'abafana bayo Ya ubutumwa nagenera abafana bagenzi banje nuko buri wese umukunzi wa Rayon Sports hari hose yakora iki gikorwa cyo gukanda kano kanyenyeri kuko ni mu bimwe bintu bizatuma ikipe yacu yubakika neza tukagaruka tumeze neza muri championat kuko bundi bajya bavuga ngo aya mugana ngiye guca nago garagara neza cyane ahubwo nangiye kwesha ndi mugana ariko bamenye ko ikipe ni yacu nta muntu wundi dufite muntu uzaza kugira dufite abatera nkunga yego ariko buri kipe yose hano mu Rwanda babizi ifite akarere umujyi wa Kigali za SCR zirafashwa za Kiyovu amakipe yose arafashwa rero sport yacu ni yacu y'abafana niko tugomba kuyitunga niko tugomba kumenya ibibazo byayo tukagomba kubimenya tukagira ntago noneho aho byahumeye no kumurari twabonye perezida nyina aratubwiraje nta amafaranga nzanye mu ikipe kipe mwebwe ni yanyu mugomba kugira gute kuyitangira nzanye ibitekerezo urumva rero tugomba gufatanya ikipe yacu kamera neza tukagaruka kwa ikipe kubitaga ibitego bine tukamara umwaka dukubita bine bitanu ariko tuzakwa bigize mu ruhare turi kwiyandikisha buri wese agakangura undi muntu niba wenda wabikoze ukabuza undi mufana ukamubwira bikore ukashyiraho n'imbaraga nawe ukavuga ati kabisa bigerageze uko nanjye unshobora kuba maze kwagisha abantu 30 bose bavuga ati wowe bikore kutarabikora kandi byarakabikora nkambuga nawe ugera no mu rugo ubwire n'undi uko buri wese ndumva icyo kintu cyakora twese tugakora ukangurambaga buri wese akabwira undi mugenzi we tugashyira ikipe yacu tukabona ko yagaruka ku murongo mwiza tukagura abakinnyi bakomeye nta rutahizamu dufite ukanganya ubu ngubu tugasubira muri bya bihe byacu hanyuma Claude mu masegonda 30 ufite umwanya n'abafana ba East Kigali muri bimwe mu bihe mumaze kuva muri Confederation Cup ubutumwa nabagenera nta gucika intege nta n'igikuba cyacitse ntekereza ko turi no mu rwego rwo gukora mobilization nubwo abandi biyandikisha bakoresheje akanyenyeri ariko nanjye hari uburyo nkoresha social media hari abagiye badusaba kwifatanya natwe muri kiriya gihe hari abagiye bama contact zabo abo bose narabakiriye byabaye ngombwa ko nkereya urubuga rwabashya ndabaganiriza turaganira hari abadusabye ko twafungura fan club ahitwa Irwesero ho mu murenge wa Kigali icyo ntegereje ko bazamfasha team manager cyangwa SG tukajya gusura iyo fan club tukayifungura ku mugaragaro nanjye ntago nicaye kandi umunsi kundi aho ngiye hose nsiga mparemye itsinda rigomba guhagararira SDO Kigali aho ndi hose AS Kigali bagomba kuyimenya ndayivuga bakayimenya bakayumva nkayibasobanurira n'ibikorwa byayo rimwe na rimwe bikivugira hari abantu bagiye baza rwose muri urwo rwego babona turi mu nzira nziza ekipe itsinda izanira abafana ntekereza ko nanjye icyo nabwira abafana nta gucika intege turi mu bihe byiza icyo twabonye ko bishoboka ubwo rero igisigaye turafungura iyo fan club haho Irwesero dufite aba ambasaderi twabaye dushyizeyo babaye baduhagarariyeyo igisigaye ni ukuzagenda tukajyayo gufungura iyo fan club ku mugaragaro ntekereza ko icyo nakwizeza abayobozi ba SDO Kigali ndabizeza ko abafana bari basanzwe bagomba kuba batatu icyo cyo ndakibizeza 100% kubera ko abo bantu barahari kandi ntekereza ko no mu myaka yahise muzi ko hari igihe twari dufite fan club yagendaga na tembera u Rwanda ngira ngo icyo kintu nta bantu batabizi twari dufite abafana benshi muri abo bafana nta wapfuye urimo
baracyahari ahubwo wenda nuko hajemo ikintu cyabaye nk'ikiba cy'intege ariko nta mufana ucika intege nicyo naboneraho kubasabaho kukomeza guhagarara kigabo ikipe yaba iri mu bihe byiza tukabana mu byishimo yagera mu bihe bitari byiza cyane ko ni bihe tunyuramo bisimburana nabwo tukabana nayo ntihagira ucika intege cyangwa ngo wave umuntu hanze azengwa guca intege oya ntago ari byo ariko abona bo barahari barahari turubaka bagaca hari abagasenya ariko ntago ari byo ntago ari byo ariko ntekereza ko ndizeza ubuyobozi bwa S do Kigali ko ntago nicaye aho ndi hose mba mparanira yuko natwe byibuze twagera abafana ku rwego rwa Rayon Sports ku rwego rwa Kiyovu Sports buriya niyo nzira mba ndimo yego abafana nk'abandi wenda ku rwego rwa Kiyovu sawa byakunda no kugira kwa pere ho byakunda ariko Rayon Sports ni ikindi kintu urabiza abafana nyine nabo nawe arabizi nyine urundi rwego ku rwego rwa pere bwo bazahangana uko ndabona ndumundi nuko nibintu bakora ko hari nibyo bakora babari hejuru uko urabona hejuru bundi ikipe nibitarenze umutari ifite bikimwe cyose yarashoye amafaranga twabonaga ishobora yose tukabona ikipe nka Kigali iraje zanya muhaje rire muno wabaga afite izina rika kayifite aho ngabo kabone igeze hariya urabona bundi nibakora bo bazakore bona nkanga ari bageze butaha baharenze bakagera mu matsinda abafana bakwizira nkaba bandi muri Kiyovu ngo badafite babona ikipe yabo nagaho ndifite baza bo muri apera babona ikipe yabo nabyishimiye ko babaza enda bakagira urwego ku buryo bahangana apera cyane Kiyovu ariko Rayon Sports ni urundi rwego ya turi yindi ni yindi brand ku bafana bo ntago twayamaze kure tubafite abafana benshi bakiza noneho nago tumeze ari ikipe zifite abayobozi bakubwira ati mutanahari abafana mutahari ikipe yacu yabaho ariko urumva nyine twebwe abayobozi bacu bakunda abafana babo bakubwira ati abafana ni mwebwe dushaka ni mwebwe banyira ikipe twe dufite ikipe abayobozi badushyigikiye nk'abafana kandi nkatwe bashaka ko dushyigikiye ikipe yacu ya so reka rero mbashimire ku butumire mwitabire nizere ko n'ubutaha umuntu nabakenera umwaza twiganira umupira cyangwa se umuntu akaba yamasanga ntahantu mukorera kana basura kugira ngo tukomeze twiganira umupira kuko n'ubundi nicyo kintu nicyo kintu Imana baradutwihere kugira ngo kandi kitanahenze cyane kuri Rodrick tugushimire half time murakoze kuduha uyu mwanya wanyu namwe n'iby'agaciro kanini turabibashimiye mwakoze cyane Sarpong urakoze cyane wakoze kwitabira tugukuye mu kazi mu masaha y'akazi ariko wemera utatugoye reka tugushimire nayo cyane rwose Imana ikomeze ikuzanira abakiri ya murakoze cyane after time ko sport nicyo kintu gishimisha nicyo gihuza abantu kandi nta nambara muri sport ntabwo rero kuganira kuri sport n'undi munsi n'unyenera nzaboneka nubwo umuntu bari mu kazi ariko aravuga ati iminota nk'ingi tuyigenere tuganire ku bya sport ko sport nicyo kintu ituma umuntu yishima ya nawe mwakoze cyane kabisa sawa sawa